Haleluya. Ubwoko bw'Imana, haleluya. Abatoranyijwe, haleluya. Abacunguwe na Yesu, haleluya. Oh, abo umwami yimanye, haleluya. Abo Yesu akunda, haleluya. Abo Yesu yapfiriye, haleluya. Ntabwo musanzwe, haleluya. Amen. Rero kambabwira siyo ntabwo ngiye mwayibonye kamanze nduhuke gutya mbana n'ubumuga bwo kutabona murabizi, ariko ikintu nshaka ko mumfasha muri iyi minota, bampaye iminota 10 itarenga bashyiremo time hariya. Ndashaka kugira ngo ko ntabareba mbe encouraged no kubumva, mbumve sibyo, mbumve muhereza Imana icyubahiro, mbumve mukomera Imana amashyi, mbumve. Haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Yes, beautiful, beautiful, amazing, byiza cyane. Ibi rero mukoze rero mubikoreye umwami w'abami, wa wundi utajya unanirwa, wa wundi utajya ucanganyukirwa, wa wundi utajya wibaza ngo ndabigenza gute, ngo ndabikemurane, ngo ubusubungu ngo biragenda. Uwo ni umwami w'abami. Reka tumuhereze icyo bita standing innovation. Duhaguruke tumukomera amashyi yandi y'urufaya. Ayo, aha, ayo, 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 ayo ngayo arayakwiriye. Haleluya. Yesu nahimbazwe. Nabwiwe ku cyumweru, guhera ku cyumweru kugeza uyu munsi ku wa gatatu, mbizi neza mbibwirwa yuko nzaza nkagira icyo mbwira ubwoko bw'Imana, ariko imaze kwicara aha hantu Imana yambwiye ngo mbacengezemo ibijyanye na identite, uko muri mu maso y'Imana. Amen. Ndashaka ko bigucengera mu mutima nibitaza ushaka ukuntu Imana igufasha ubisengere bikwinjiremo. Wumva umuntu utabona w'imyaka yanjye 29 akubwira ngo uri umuntu udasanzwe mu maso y'Imana. Amen. Haleluya. Ibyo bintu Imana imbabarire nabisengeye. None Imana irambwira mu ndirimbo zose nashatse kuririmba, ababizi bazi ko ndi umuhanzi, nategereje indirimbo nyinshi pe zirimo ubuhanga bwinshi, amazwi gakomeye, ariko ngeze ahanga Imana irango mbabwire ngo turirimbe akaririmbo gato kavuga ngo yafashe ngo imigisha yose, ngo imigisha yo mu bumana ngo iyishyira muri Yesu Kristo iramuduhereza. Amen. Iryo niryo bangugendana. Amen. Haleluya. Unucuranga piano nagashyiraho nanjye ndaje nanjye ncurange mu kanya wa. Haleluya. Shyiramo inota ryo hasi ho gatoya. Yafashe imigisha yose, imigisha yo mu Mana, iyibumbira muri Yesu iramuduha. Yagize neza. Yafashe imigisha yose, imigisha yo mu Mana, iyishyira muri Yesu iramuduha. Oh, yafashe amahoro yose, amahoro yo mu bumana, iyashyira mu mwami Yesu iramuduha. Yafashe imbaraga zose zo mu bumana, ibumbira muri Yesu iramuduha. Umwami yarakoze ngaya amahoro, miliyoni byishimo,
so rero kamabwireho gatoya umuntu ufata mikoro aba turebera muri Petero wa mbere ibice 2 kubera ku murongo wa 9 ndashaka kubikura muri scripture muri Bibiliya ntago ari ibintu mpimbye ntago ari ibintu ntekereje nkuyeho ngaho ni ibintu byanditswe imyaka igeze mu bihumbi 2 ishize ukuntu rero bimeze nuza kumva uwo uriwe muri Kristo Yesu ubyakire wumve ko Imana ari byo yavuze kuva kera ibishyira mu ijambo ry'Imana kugira ngo uyu munsi nuyibumbura wongere wibuke uwuriwe umuntu ufite mikoro nagire gutya Petero wa mbere umurongo wa 9 yego ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranijwe mwabyumvise ngo ariko mwebweho ngo muri ubwoko bwatoranyijwe abatambyi b'ubwami ishyanga ryera n'abantu Imana yaronse ishyanga ryera n'abantu Imana yaronse kugira ngo mwamamaze ishimwe rye yabahamagaye kugira ngo mwamamaze ishimwe rye yagize gute wari ubikwiriye se komeza ikabakura mu mwijima ikabageza mu mucyo wayo itangaza amen mukomere uwo mwama amashyi mwabamenya abo muri bo muri ishyanga ryera muri ubwoko bwatoranyijwe sibyo nuzajya wumva ubabaye ufite agahinda mu mutima wumva utishimye wumva utazi ukuntu bimeze ujye wibuka ngo John Hope Singleton yarambwiye ngo yanyibukije ko muri Bibiliya handitse ngo ndi ishyanga ryera ndi watoranyijwe amen ntabwo muri abanyoya kuko uko tumeze gutya tugira faiblesse tugira ibintu turabanyantege nkeya ubugingo bwanjye ngo burinzwe n'uwabupfiriye ubugingo bwanjye burinzwe n'uwabupfiriye watanze ariya maraso yabuzwa n'iki kukurinda yabuzwa n'iki kukugirira neza yabuzwa n'iki kukwitaho yabuzwa n'iki uzi yuko ngo namarira urira ngo Imana ngo irayabika nta kintu na kimwe kiyagipfa ubusa habe na kimwe kubera ko muri abantu badasanzwe mwabaye adopted mwabaye abantu batoranyijwe ntago muri abantu bakenyege kuko nguko muri ubwoko bwera amen so rero ngiye uri kubavugisha ahangaha mu myaka 13 ishize cyo genda byuka hari kuwa gatatu nk'uyu munsi naje gusengera kuri Betesida abantu hari ku Muhima niho basengeraga icyo gihe byari byaranze narabonye umuntu wankunze w'umuzungu ashaka kunyadopta ariko tubura visa ariko reka mbabwire naje ahangaha ubabwira ukuntu Imana yagusize mu bantu bakubiswe n'inkuba harimo na mama wawe ugasigara wenyine ndabivuga ni kwa kundi minota oya ibyo byanyuma abumve igitangaza cy'uburyo Imana isigaza sibyo nimara kubivuga muze gukomera Imana amashyi muhagaze mutice uwicara nibimureba okay let's go navutse nk'abandi bose uko bavuka imyaka 2 nyuma ya jenoside noneho mfite amezi 7 urabona uruhinjo rw'amezi 7 ukuntu ruba ruri vulnerable ruba nyine nta kintu ushobora nyine wamubabaza ibintu byose akaba yababara abari ugomba kwigengesera mfite amezi 7 nibwo mama umbyara yarankikiye ako kanya uwo munsi inkuba irakubita mu gukubita kw'inkuba ubwo twari turi ahantu twari barahungiye jenoside inkuba ikubise ihita yica mama wanjye ako kanya ankikiye ihita itwika amaso yanjye ubwo yishe mama wanjye yica abantu 4 bari bari kumwe aho hantu bose bavukana na mama wanjye njyewe baza kubimenya nyuma baza birukanka ngo habaye ibiki ngo bategereza amasaha 5 ngo barebe ko nanjye mpfa nkajya nkasamba ariko reka mbabwire Uwimana
yashatse kuzigama n'iyi nkuba yaza, haleluya, ntacyo yagutwara. Amen. Imana iranzigama, Imana irandinda. Niyo mpamvu nanjye njya numva naririmba ngo ndi ubuhamya bugenda ndashima n'iby'agaciro kumugira, ndi ubuhamya bugenda ndashima n'iby'agaciro kumumenya uwo mwami, ndi ubuhamya bugenda ndashima. Amen. Ubwo maze guhuma, ubwo urumva amaso yanjye yahiye, nta bushobozi abantu abagramere banjye bafite bo kugira ngo banyiteho. Cyitwa turi no mu nkambi muri Kongo, bafata urugendo n'amaguru badafite igiceri cy'ijana, baragenda baza ahantu hari orpheline yo ku Nyundo, niho bari bavuze ngo nimuhagera bashobora kumufata bakamurera. Aho niho nagiye ndaba, aho nagiye kubambana n'abantu barenga 600, bose bareba neza, ari njye njyenyine utabona. Mahurira n'ibibazo bikomeye, ariko ntekereza yuko nta buzima mfite. Hari igihe cyagize ndabyuka nifite imyaka 9, nabajije Imana ariko se kuko orpheline yonyine yari inzi mu buzima bwanjye, mbaza Imana ngo ese wa Mana we kuki waremye abantu bose ku isi, kuko isi kuri nge yari iriya orpheline nabagamo, kuki waremye abantu bose ku isi ukabahereza amaso mazima, ngewe ukayanyima, wabitewe n'iki nakoze cyatumye unyanga kuri urwo rwego? Buri gisubizo ndababara, ndahangayika. Haza kubaho ikintu bita abuse cyangwa bullying. Abantu twabanaga muri orpheline icyo gihe ari abana batoya, niba abana uzi ukuntu bajya babakuru, baba abana babiyo babishatse, iyo kubonye akabona harana utandukanye nawe, ufite intege nke y'ukuntu, arakukandamiza, akakubabaza, akagukorera ibintu bikubabaza umutima. Nawe n'ibintu bikomeye, abana bakajya baza gutya, akankubita ikintu, akankubita ingumi, akankubita umugiri, akancira mu maso, akirukanga ngo arebe yuko ndi bumenye ngo umuntu binkoriye uwo ari we. Ibyo bimbaho birambabaza. Abantu batureraga muri orpheline babareze, harimo bamwe bari beza, Imana ijye bamugisha, ariko harimo abantu batari beza. Najya ku ishuri aho najyaga kwiga Rwamagana, bakanciraho, bakantuka, bakavuga ngo urakagira urugendo rubi, ngo uragapfe nabi, ngo yaba ngo imodoka ngo ikujyanye ngo ku ishuri ngo yarwara ngo yagiraga ngo accident, ngo gapfira mu nzira. Njyara umurezi umwe wanyibwiriye, njye ubwanjye arambwira ngo byiringiro, ubundi iyo hope ni byiringiro, nuko nyine twabindi mu Cyongereza. Arambwira ngo byiringiro we, ngo ntago ndi gukorera muri orpheline ariko ngo kunze, ngo ndi hano kubera ko bampereza 10,000 ku kwezi. Urukumva ako gahinda, ubwo icyo gikomere ndakigendana ubuzima bwanjye bwose. Mbizi neza ko ntakunzwe, ko nta muntu nyitayeho. Nonongera no muri orpheline, nonongera ku ishuri Rwamagana, abantu nakizeye yuko twese kuko duhuje ubumuga bwo kutabona twese tumeze kimwe, ariko kubera ko babona yuko kuko bazi yuko nabaga muri orpheline ariho natahagiye mu mavacances, icyo kintu bakagikoresha mu kunyanga. Bakafata ubwo uko biri kose, niba ataragize umuryango wamwigishije uko bagomba kubaho, nyine imyifatire, uko abantu bitwara, umuco, kuko ibyo bintu atabiza, atigeze abyigishwa, ntabwo uyu muntu yaba inshuti natwe nabo, kandi tutabona tumeze kimwe. Abantu batazi Yesu bose ni bamwe, ariko abazi Yesu. Amen. Ubwo uzi yuko uzikoreka nkubwira, hari ikintu you fit a lot in common. Urumva n'abantu bazi Yesu batuye muri Afghanistan, batuye muri Aziya na Amerika na n'Uburusiya. Abo bantu mumeze kimwe kurusha umuntu w'umunyarwanda muvuga ururimi rumwe ariko atazi Yesu, atakunda Imana. Amen.
ariko ibyo bintu bimbaho birangora mutima. Ariko Yesu mfite imyaka 15 barambwira bati rero hari ahantu habaye konseri, hari icyo gihe hari ahantu twasengeraga, hari ahantu ngo ni paruwasi bayitaga ngo Rwikubo, barangwa hari ahantu habaye konseri ngo tujye kuririmba. Twagiyeyo nyine bararirimba, bamaze kuririmba barabizi ukuntu muri Afurika bajya babwiriza amasaha 100. Bagiye kujya kubwiriza n'abana, reka nisohokere nigende, indirimbo zari zarangiye nibyo nashakaga kumva. Maze umuntu ugiye kubwiriza aravuga ngo umva, mwe muretse kugenda, niba mushaka kugenda mwumva ijambo ry'Imana y'ibinota ntabwo 15 nyirenza, nindangiza murahita umukomeza mwumva izindi ndirimbo, korari raririmba izindi ndirimbo. Nicara ari ibyo ntegereje kumva. Iminota 15 barabeshye, barayirengeje. Ntubazi se ko nanjye ubwo niko nabaye. Ariko reka mbabwire, mu minota mu isaha yamaze abwiriza uwo muntu yavuze ku kijyanye nuko Imana yavuze ku kintu bita adoption y'Imana, uburyo Imana itwadopta, uburyo Yesu yadukuye mu magana menshi y'abanyabyaha ituzanira urumuri, iradufasha, iratugira abantu beza turacya. Noneho ndavuga nibi bintu ndabishaka, ndumva nshaka kuba umwana w'Imana, ndumva nshaka kugendana n'Imana. Ubuzima buranguye, burambabaje, ndamerewe nabi. Muri Arufe nasi mfite abantu bankunda, ku ishuri ry'abatabona mfite ibibazo ndi guhura nabyo. Uzi ko ahantu nageze hari nk'umuntu nashaka kuba inshuti yanjye. Kurufe ndabampaye isabune 2 za Tembo, amapapier hygienique 3, uri kubyumva, icupa rimwe ry'amavuta, korogati imwe, bakambwira ngo bigenda bizakumarira amezi 3. Ibyo bintu uko mubizi muri Kigali ibyo birashoboka. Ariko reka mbabwira, aho kugira ngo ibyo mbikoreshe, uziko nabifataga nkabigurisha kugira ngo amafaranga avuyemo makeya nyahereze wa muntu nifuza ko aba inshuti yanjye, kugira ngo akunda nkunde wa. Urukumva ibyo bintu? Nta rukundo nabonaga, numvaga mbabaye mu mutima, nta nshuti nimwe ngira. Nkavuga se affection zayikura he? Ariko Imana, but God y'Imana y'amahoro iranyiyereka. Ubu nta approval y'umuntu wari wese nyifuza, nta muntu nyifuza njya ndirira ngo Imana ngo nakwishima. Ubwo umwami Yesu ankunda ndamahoro, kubw'imbabazi ze nyinshi ndamahoro. Ibindi bikurikira simbiza, ibyo nibyo nzi byonyine. Ariko kuko umwami Yesu, hano bigenze bite? Speaker bigenze bite? Kuko umwami Yesu ankunda ndamahoro. Amen. Sinzi ukuntu bigenze hano rero. Babifixe. Thank you so much. Urakabyara. Amen. Noneho rero mfite imyaka nkimara gukizwa, ndabyibuka isengesho rya mbere nasenze nsaba Imana, sibyo? Narebwe ni Romana, ubwo unyeretse yuko uri umubyeyi wanjye, ngiye guteta noneho sasa rero. Umva guteta kwanjye ikintu cyamera nabwiye Imana. Sinzi wowe ukizwa bwa mbere isengesho wasenze cyangwa ikintu wasabye Imana kikumeremere ku mutima. Kuko ndabyibuka narakubitwaga cyane, nkurwa intuza ingeso, niba nabyita ingeso simbisi yo kunyara ku buriri. Mfite imyaka 16 nkakubitwa kamwe ngiye gukubita ngo n'ingo zasagutse kuri Yesu, n'intoki zikanje nkava amaraso, n'abantu batabona. Hano kuri mikoro sinzi ukuntu bigenze, n'abantu batabona bakankubita batazi aho bakubita hariho, nkirukanga. Ndabyibuka umunsi umwe nigeze kwirukanka ndi kugira ngo umuntu uri utabona uri kunkubita ari kumura ngo nanyaye ku buriri, ndi kwirukanka gutya mba nkubise igiti, nikubise ku giti, no kwa kunena nini kwikwa kintu nikubise bita ngira ibyago, nitangwa inyuma gutya, nikubita hasi mva amaraso n'amenyo arahongoka, mererwa nabi. Urumva ariko urumva ko nibyo byambaga. Ikintu nsabye Imana bwa mbere, narebye ngo Mana nkiza indwara yo kunyara ku buriri, ndambiwe inkoni pe. Nicyo kintu nabwiye Imana cya mbere ngo Imana inkorere. Uzi ko rya joro naryamye ngasinzira, kuko
nta munsi nibuka ntigeze nkubitwa kugeza mfite imyaka 16, ariko narabyutse mu gitondo nkisenga rya sengesho nsanga uburiri bwanjye ntabwo butose. Haleluya! Umuntu najya shimba ashobora kuvuga akantu mukumva ko ari akantu gatoya ngo kunya, ibyo byari bingeza aha. Yesu arabinkiza. Haleluya! Yesu najya kukunezeza azakora ikintu kiri personal kuri wowe, ku buryo ucyumva umenye ko ari wowe agiriye neza, ubimenye neza ko ari wowe Claudine, ko ari wowe Mama Bishop, ko ari wowe Piri, ko ari wowe Dorcas, ko ari wowe Venance. Ndi guhimba amazina ntabwo mbazi. Nakugira neza azakora ikintu umenye neza ko atari ikintu gikozwe mu buryo buri general, ahubwo ari ikintu akoreye wowe bwite. Haleluya! Yesu arabikora. Byuka mu gitondo. Uzi ikintu ibyo bintu byasobanuraga ko ntazongera gukubitwa ukundi. Ariko reka mabwire ikindi kintu byasobanuraga. Nkaho Yesu yarambwiye ngo naje kugira ngo isoni wagendanaga ubuzima bwawe bwose zishire. Haleluya! Arambwira ngo iki kintu ngikoze kugira ngo wowe wihumurizaga imyenda yawe wanyayemo kumvira nuka. Ibyo bintu kukumva kuri discussing birarangiye burundu. Amen. Wowe wumvaga yuko nta muntu wakwegera, nanjye niherezaga kato kuko numvaga ko nuka nta muntu wanyegera. Ibyo ngibyo birarangiye burundu. Ibyo Yesu abinkorera niho yashatse kumbwira ngo uri uwanjye bwite kandi buzira herezo, nta kintu na kimwe gishobora kugukura mu biganza byanjye uko byagenda kose. Haleluya! Kandi Yesu abikora. Reka mbabwire naratese pe. Simba muri Amerika simaze imyaka 13. Haleluya! Haleluya! Noneho rero icyo kintu Imana cyambira biragikoze. Reka mbabwire ikintu cya kabiri cyabayeho. Imana uzi ko namenye yuko inkora icyo kintu nkakibwira ngo none Mana we ndamenye ko nkunda pe. Nabishidikanya ariko none ndabimenye. Reka rero none nkubwire nk'umuntu ubizi neza sasa ko nkunda. Uzi icyo nabwiye Imana? Birandenze we. Haleluya! Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Umwami wakwambitse nashimwe. Umwami wakunejeje nashimwe. Umwami witanzmitsemo hagati kugira ngo udapfa nashimwe. Yesu rero ikintu cya kabiri yankoreye ni iki ngiki. Yagize gutya ndamubwira ngo nshaka yuko rero sasa umereza umusponsor. Urukumva icyo kintu nabwiye Imana? Nabwiye ngo nshaka umusponsor uzajya umereza ya sabune kuko nari mfite imwe yonyine, mboni ya kabiri andihire minervare njye kwiga uko arigiye bagera abandi bajya ku ishuri. Amini bari batahaga abantu bo muri orphelinat bagatinda kuza kuntwara nkaguma muri orphelinat, abandi bose bagiye nkasigara mu kigo ngenyine. Mbwira Yesu ni Yesu wanjye we, nshaka kumpa umusponsor ajya mpaniye ibyo 3,000. Ibyo 3,000 bimfashe bashe kugira gute kujya Igisenyi kuri orphelinat naho nabaga. Ariko uruka mbabwire numenye neza uriwe ntukajye usaba Imana ikintu kiri cheap. Amen. Ntukajye uyisaba ikintu cyoroheje. Kandi n'ujye ubwira Imana ikintu ukazajya uvuga nk'uri nk'uwinginga. Amen. Ntiwamenye uriwe se ngo bababwiye ngo turi ibiki, ngo turabakisha, ngo turi ubwoko bwatoranyijwe, ngo turi ishyanga ryera. Uri kumva? You guys are prince and princess. Ntago muri abantu basanzwe habe na gatoye. None se umuntu uza ku mubyeyi ufite byose ajya amubwira ngo mpa 3 ngo nge oya. Amen.
ikintu rero Mana njye nayibwiye obviously ni imbaraga zanjye zo gusenga zari zigeze, ariko ndashaka mbabwire Betesida we, ndabadeka mbabwire muzagere kuri degree ntimukajye musaba Imana utuntu tworoheje. Umwami w'abamatunze byose mu biganza bye, ntacyo mushobora kumuburana. Uziko kubwira ngo ntutinye kuko ndi Imana yawe, ngo ntutinye kuko nzakugira neza. Ehewe Bikira Mariya, bya bintu ndabyishe se. Mumbabarire mwoka byaramwe bya byuma ndabyishe. Ingira ibi byuma Imana ifasha simba mbyishe. Amen. Kandi nababwiye ngo nshaka kumva amajwi yanyu simbona ko ntari kuyumva. Amen. Hallelujah. Okay, humura ngiye gusoza. Noneho rero sasa ikintu cya kabiri nasabye Imana yebwiye ngo impe umusponsor ngo uzajya umpa ngo isabune ngo papier hygienique, ariko ndanayibwira ngo cyako umuntu uzajya umpa amata yo kunywa da, nge nywa amata konje numve komerewe neza. Icyo kintu nayibwiye, ariko reka mbabwire kandi ngenewe mu cyongereza kubera ko Kinyarwanda nawe nzi ko navuga neza murabyumva. Baravuga ngo now to him who is able to do exceedingly abundantly above what you can think, imagine. Urikumva? Ngo now to him who is able to do exceedingly ngo ashobora gukora cyane ibiruta, uri kubyumva, ibyo utekereza, ibyo ushobora kwimagina akora. Iryo jambo Imana izamfashe muri shake muri some neza, ntabwo nzaho ryanditse, mumbabarire. Ariko icyo ndi kubabwira aha ngaha, Imana yisabye umusponsor. Uzi ikintu yamaye? Ntago yamaye umusponsor da, yabonye ko nkwiriye umumama abari wimereza. Amen. Ntago Imana yarebye ibona ngo ibona nakeneye isabune, ahubwo ibona ko nkeneye umubyeyi uzaza akaturuka muri Amerika akaza kanjyana nkajya kuba muri Amerika nanjye nkateta nkaba umwana mu rugo ku myaka yanjye 18 nkateta ngo mom, akambwira ngo I love you my son. Amen. Hallelujah. Imana irabakunda ku buryo itabahereza isabune na korogate. Hallelujah. Hallelujah. Iri shimwe rirabafashije se nimufashwe mwoka byaramwe. Amen. Noneho rero ngera muri Amerika, dore nari narabwiwe n'abarimu batwigishaga mu Rwanda ngo nimba ntazi igisubizo cya algebre ngo nzajye nandika ngo impossible for the blind ku rupapuro, ngo njye mpfa kubitanga uko nguko, bakajya bapfa kunyimura banyimura. Uziko rimwe nabaye wa gatanu mu banyeshuri 6 nkagenda mbyina ngo nibura narushije umwe. Ariko reka mbwira, nageze muri Amerika wa mubyeyi Imana yamaye arambwira ngo impossible ni ijambo ntashaka kumva mu kanwa kanjye, mu kanwa kawe sinshaka kubyumva. Uzi yuko imyaka 3 nayize ya segonderi ndi mu rugo nge ko nahageze nta n'icyongereza nzi kubyumva. Segonderi narayirangije, uzi ko nayirangije mu myaka 3 twiga turabana 10,000 nzamo ndi uwa mbere wa wundi wari waratawe, wa wundi warabwiye ngo nubu utazi igisubizo wandike ngo impossible. Reka mbabwire, ibyo utekereza ko biri impossible nibyo bya mbere Imana ikunda gukora. Amen. Impossible, it's what he does really best. Nicyo kintu Imana ikora mbese kuvuga ngo ngiye gucangandukisha ubwenge bw'abana b'abantu mbereke ko ndi Imana. Amen. Sasa rero Imana iramfasha ndiga segonderi ndayirangiza. Iyi mpeta muri kureba niyo nahawe ndangiza kaminuza nziza yo muri Amerika, nziza cyane. Uri kubyumva? Niga Icyongereza kandi ubu ndakomeje. Uziko ngo ngiye kwiga amategeko. Ibintu bya immigration, abantu bashaka baza muri Amerika, bashaka ama green cards, bashaka ibiki, mbafashe mu izina rya Yesu.
babona ubwene gihugu, nabo babona ubwene gihugu nkuko nanjye nabubonye. Kubyumva urumva hano Imana igukura, ikagukura mu gukubitwa, ikagukura mu gucirwa mu maso. Njye hari umuntu wajyaga afata amabya akayafata gutya akayantera mu maso. Ni ukuri kw'Imana, ndi umwana ninde ubikoze, agaseka. Hari igihe nabaga nicaye ku meza ndi kurya, umuntu akagira gutya ibiryo akabikura kugira ngo nze gukoza ifoke ku meza mbura ibiryo, noneho bagahita bose bakomera rimwe amashyi bagaseka. Uri kubyumva ibintu bankuriraga? Njyewe umva, ni njyewe wa wundi pe wahuraga imbere y'Imana nuzuye agahinda. Uri kubyumva? Ni ukuri. Ariko Yesu yagize neza, no mwami mwiza. Noneho reka mbabwire, sibyo? Naje hari imyaka 13 ishize ndasenze gusenga kugira ngo Imana impe visa. Ubwa mbere biranga. Uzi kamabwire, reka mbabwire ukuntu byagenze. Byaranze burundu. Noneho bamereza igipapuro, barambwira ngo ibi bintu tugusaba nubibona tuzaguhereza visa. Ubu ibintu bansabaga ni ibintu biri impossible. Tekereza ku myaka yanjye 17, bambwire ngo ninshaka igipapuro ngo cyanditswe n'umuntu, uri kubyumva, ngo w'umudokiteri, ngo wo mu Rwanda cyangwa muri Amerika, wandika avuga yuko amaso yanjye atashobora kuvurirwa muri Kenya cyangwa muri Afrika y'Epfo, ngo ngomba kujya muri Amerika. Uri kubyumva? Icyo gipapuro ninde mu docteur wacyandika? Uziko inkuba yakubise amaso agashya igatwika ya mitsi ijyana information ku bwonko. Ibyo ni ibintu abantu badashobora gukora surgery ngo babiteratiranye bikunde, kandi barabireba mu byuma bakabona ko ibintu bidashoboka. Ariko reka mbabwira, uziko naje gusenga ku wa gatatu, umunsi wakurikiyeho njya gusaba visa. Icyo gipapuro bansabye ntagifite pe. Ariko nahavuye bampaye visa. Amen. Nahavuye bampaye visa kuko ndabyibuka Bishop yarasenze aravuga ngo ugiye kubona inkuru nziza utatekerezaga kumva. Icyo kintu yasenze avuga. Reka mbabwire, mujye mwiyaturiraho ibintu byiza. Ikintu nge mama Bishop, reka ngusabe ikintu kimwe uze kubibwira Bishop, ndakwinginze wowe kabyara we. Muzasenga Imana, mutekereze amagambo runaka cyangwa se isengesho, twese collectively nk'urusengero tuzajya twiyaturiraho mbere yuko dutaha buri teraniro. Amen. Ugomba kubyatura kugira ngo ubone kubishyira hano mu mutima, nibimara kugera mu mutima ubone kubyizera. Amen. Uko ukizeye niko kikugendekera, ariko ugomba kucyatuza akanwa kawe. Amen. Rero nicyo kintu mbasaba, nicyo nsabye mama Bishop abwire Bishop, tujye twiyaturiraho amagambo meza. Ndishyanga ryera, ndi umwami yatoranyije, sinzapfa nzarama, kugira ngo ntekerereze abantu imirimo n'ibitangaza Uwiteka yakoze. Ntago nzakenyuka. Uri kubyumva? Mujye mubyiyaturiraho, kandi amagambo ari muri Bibiliya mujye mubyaturira buri munsi, bizabafasha. Hanyuma rero banjyane kuri piano ntarakantu kanyu k'umunota umwe, mbereke ko Imana ishoboye no reka hano ufite ukuboko kwari kwarahiye ejo bundi byumweru 3 bishize. Arongeye gucuranga piano, nereke Satani yuko yumvaga ko ntazongera gucuranga piano. Yaragiye kumbuza amahoro, areba ikintu Imana ikoresha intoki zanjye, ashaka kugira ngo sinzongere gucuranga. Mu gihe bari kumufasha, tekereza nyine ko ari muri Amerika, ariko ntibashobora kumuha amaso. Imana yaguhaye ibikomeye amafaranga ataguha, ubundi bushobozi butaguha. Kuba uri muri Amerika utazi uko hasa, ariko wowe tuzamura amaboko dushimira Imana. Mfatira mikoro kandi ndabona biri kugenda neza. Bwo
ubwoko bwatoranyijwe ndashaka ko twongera tugakomera Imana amashyi. Haleluya. Yes. Sinzongera kwiganyira oya urukundo rurangose sinzongera kwiganyira oya urukundo rurangose sinzongera kwiganyira oya urukundo rurangose ndanyuzwe kuko ngufite n'amahoro mutima cyane ko ambonye akanshyigikira reba hirya reba hino urukundo rurangose reba hirya reba hino urukundo rurangose ndanyuzwe kuko ngufite n'amahoro ashima cyane ko yambonye akanshyigikira reba hirya reba hino urukundo rurangose ndeba hirya reba hino urukundo rurangose urukundo rurangose urukundo rurangose hanyuma rero reka dusoza sibyo I'm sorry. Amen. Tujye dusoza igitekerezo nari mfite numva ari umwuka ukimpaye reka duhaguruke. Amen. Ndashaka ko dusenga isengesho. Sitwaje mu masengesho se? Hari isengesho ngiye kubasaba ko dusenga. Tugiye gusenga dusaba Imana kutubabarira ikintu kijyanye no hari igihe tutamenya identite yacu. Hari igihe tutamenya abo turi bo muri Kristo Yesu.
tukivovotera Imana tukababara, kandi Imana yaratubwiye ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Tukagira agahinda tugatuka Imana, cyangwa sometimes tukitwara nkaho tutazi yuko turemye mu ishusho y'Imana, twifata nkaho tutazi ko turi ishyanga ryera, ko turi ubwoko bwatoranyijwe n'Imana. Ariko reka mbabwire, reka dusingire isinge tubwira Imana ngo tubabarire, noneho ujye utwibutsa abo turi bo muri Kristo Yesu. Tujye tugenda dushize amanga, tujye tugenda dufite ifiyeri, tujye tugenda akambabwire umusaraba wa Kristo Yesu niryo n'intsinzi tugendana. Amen. Reka dusenge iryo sengesho. Mwami Imana yacu, turakubashye murengezi wacu, turakubashye, turakunezerewe, tunejejwe n'ubwiza bwawe, tunejejwe n'urukundo dukunda tudakwiriye. Tujye tuduta imbabazi zawe, tukaduta ubuntu bwawe, tukirengagiza ibyo wadukoreye byose. Aho wadukuye ni kure cyane, ariko ibyo ngibyo yariye tubyibagirwa, tukibagirwa ko turi ubwoko bwera, ko turi ubwoko bwatoranyijwe, tukibagirwa ko twabaye adopted nawe, tukibagirwa amaraso yaducunguye y'igiciro gikomeye cyane, tukibagirwa yuko tuzi ndetse n'amazina yacu, tukibagirwa yuko imisatsi yacu idashobora kumanuka hasi utabibonye, tukibagirwa ineza yawe, tukibagirwa ka gahinda twariraga twahoragamo, tukibagirwa ibyo wadukoreye Mwami. Turavuze ngo tubabarire, turavuze ngo tuyibambe tugirire neza, turavuze ngo turabyibutse, turavuze ngo twibutse ineza yawe, turavuze ngo twibutse aho wadukuye, twibutse ibyo wakoze bitangaje. Mwami Imana, ndasenze kugira ngo tubabarire, kandi ujye twibutsa buri munsi ineza yawe, ujye twibutsa yuko turabaragwa b'ubwami bwera, ujye twibutsa yuko turi ubwoko bwatoranyijwe, tujye twibuka yuko ntacyo tuzaba kuko tugufite nk'umurengezi. Tujye twibuka yuko uba mu bwihisho bw'Uwiteka Imana isumba byose, nta kibi na kimwe kizegera ihema rye. Yesu yaratsinze, niyo ndirimbo tugendana. Urakoze Yesu, urakoze kubw'ubwami bwawe, urakoze kubw'umurava wawe, urakoze kubw'imbabazi zawe, urakoze kubw'impuhwe tugirira, urakoze yuko tudayipfuye, urakoze yuko udukunda, urakoze kubw'amasezerano yawe, urakoze kuko uri mwiza, urakoze kubereye mwiza bagutegereje bihanganye, urakoze kuko udukunda urukundo mama na papa wacu adashobora kudukunda. Urakoze, tuguhaye amashyi, tuguhaye impundu, turakubyiniye, tugukomeye amashyi, turavuze ngo himbazwa, intsinzi ni yawe, imbabazi n'urukundo tugira. Urakoze, urakoze, uri mwiza, habwa icyubahiro kuko uri mwiza, kuko udahinduka. Tubisenze, tubyatuye, tubyizeye kubw'imbaraga n'ubushobozi no gukomera k'Uwiteka Imana yaremye ijuru n'isi, idukunda urukundo rwinshi, n'umwuka wera ugendana natwe udusengera, ntabwo dufite gutinya habe na gatoya. Urakoze mu izina rya Data wa twese n'Umwana Yesu Kristo waducunguye, n'umwuka wera tugendana every single day. Amen. I love you so much, guys. Twese tugihagaze tugiye kwakira mama Bishop, twese tugihagaze tugiye kumwakira adufashe gushima Imana ndetse anadusabira umugisha. Dutanga amaturo, ndahamya ko bivuzwe ukuyemo byinshi. Murakoze, Imana ibahe umugisha. ndagira ngo dukomere amashyi Imana yacu. Kubw'ubuhamya bw'uyu mwana, nimba ufite n'intege nke, ndagira ngo wiyungemo agatege uhaguruke ushima Imana. Ndagira ngo wiyungemo agatege
kuko ibyo waba ufite byose ntabwo byaba bimeze nk'ibyuri. Utekereze ibyatubwiye ni bike par raporo y'ubuzima anyuzemo kugeza muri iyi myaka afite, ariko icyo wakuramo gikomeye cyane nuko Imana yo ari yo kwizerwa. Umuntu waramwe n'Imana mu ishusho yayo, nubwo isi yamureka, yo ntizamureka kuko ariyo yamwiremeye. Ikindi nacyo ukuyemo isomo rikomeye cyane, ubuzima bwose waba urimo uyu munsi, Imana ishobora kubuhindura